2009 ubwo umushinga wa RCCP wo gutunganya ibishanga wagezwaga mu kibaya cy'amatunguru kiri mu murenge wa Rugarama mu karere ka Gatsibo ahazwi nko mu mubande wo mu kibirango hari ubutaka bw'abaturage bwari bwegereye igishanga bwamenweho amazi bukirwa ku buso bw'igishanga ariko abaturage bakumva ko hari ingurane yari yaragenewe abari banyiri ubwo butaka bagombaga guhabwa ntibyakurwa bamwe bagana inkiko batsinda akarere ka Gatsibo ingurane barayibona bagenzi babo bari bahuje ikibazo bo batatangiye ikirego hamwe nyuma nabo ngo bari isuganyije batanga ikirego ari ku rukiko nirwagiha ishingiro n'imyanzuro izivuga ko batsinzwe ubutaka ngo babuburuko n'ingurane ntibaba bakiyibonye bategekwa no gutanga ihazabu kuko barashoye akarere mu manza zidafite ishingiro TV na Radio 1 biri muri aka kagari k'amatunguru bihuye na bamwe mu bari banyiri ubwo butaka bagaragaza ubuzima bugoye barimo bwo kuba nta handi bafite bakura kuko ubu butaka bafata nk'umutungo bakeshaga kuramuka nta burenganzira bakibufiteho bakaba nta n'ingurane yabwo babuherewe ubu butaka bwari ikibayo ariko ari ubutaka buhingwa bw'abaturage bari batuyemo bunubatswemo noneho baza kuzana amazi bayatumena hejuru bahahindura igishanga bavuga ngo ni mu gishanga birangira nta nguranwa tubonye ahubwo birangira tugize gute natwe duciwe amahazabu yuko twarenganyije karere njye uko mbona twararenganye impamvu uvuga ko twarenganye nuko abambere bacu batsinze twebwe tugatsindwa kandi tuburana ikintu kimwe kandi nibitabo dukoresha ari bimwe kandi biboneka ko RCCP yohereje amafaranga yo kwishyura abantu bari batuyemo hano bagahabwa inguranwa bakavamo hagakorerwa ni hagakorerwa n'abantu rusange mu bikorwa bya cooperative uko byagenze yewe uko byagenze rwose twa nkwikije ukuntu bimeze kubana ni ibintu bikaze kubana leta ni nkuko waburana n'umubyeyi umubyeyi kandi afite uruhare rwo kukujyana uko ashaka yewe uko babigenye ntabwo neza ko abavaka bababuranye ribo batubaniye ubyo aho byapfire ndahazi byakuriye ubukene mbese urumva ukuntu ibintu bimeze inzara itumereye nabi mwese urabye ni nk'akarere katuze kugira ngo natwe dutsindwe kubera ko abandi bagiye baratsinda twebwe ni nk'akarere katuze kugira ngo dutsindwe katubwiye abacamanza kugira ngo dutsindwe ngose ubutumerewe nabi kubura amasambu none se nkuba abana turi kubyara twabyaye ubutuza nkubu mfite abasore mu rugo ubuse nzabasiga hehe ubutaka ko bwa tata nabukuyeho nkabuzana nkubu ni mfa nzabasigaye si ukwibase sukwiba yewe ntaho ngiye gupfa ntaho mbasize umuyobozi wungirije w'akarere ka Gatsibo ushinzwe iterambere ry'ubukungu sekanyange jare wuna aravuga ko bo nk'ubuyobozi nta kindi bafasha aba baturage cyane ko ngo n'umurongo ku kibazo bafite ubwawo watanzwe n'inkiko rero kuba baratsinzwe nubwo ahubwo batabashije kugaragaza inkomoko y'ubutaka bwabo kuko ubwo byemewe ko ubutaka ari ubwa leta kandi kuko ni nayo mpamvu batari baranishyuwe na mbere nuko amakuru yagaragaza ko ubwo butaka ari ubwa leta numva rero nta kindi tuzakora nk'ubuyobozi bw'akarere ni gushyira mu bikorwa umwanzuro w'urukiko abantu baratsinzwe kandi na mbere niko n'ubuyobozi bwabona ko ubutaka atari ubwabo ari ubwa leta icyo tubasaba ni ukwemera icyemezo cy'urukiko bagafatanya n'abandi mu kwiteza imbere kuko hari benshi rwose n'abo ngabo bafite n'imirima mu gishanga bahinga ubona kandi barimo biteza imbere ibyiza rero ni uko abantu bakora cyane bagatumbera kwiteza imbere aho kugira ngo wenda bahore mu manza bashaka kujya kubona kandi babona neza ko ibyo baburana batazatsinda kuko nta bimenyetso bafite nyuma y'imyaka isaga 13 abo baturage bagaragaza ko nubwo ibyemezo bibakura mu butaka bita ko bwari ubwabo bakabwamburwa ngo ntibanabuhererwe n'ingurane byafashwe n'inkiko ariko ngo ntibikuraho ko bo babifata nk'akarengane bitewe no kuba hari bagenzi babo bari bahuje ikibazo bo bahawe ingurane kuri ubwo butaka aba bavuga ko kuri ubu ibibazo ari byinshi bigeze aho hari n'abafata umwanzuro wo kujya gupagasiriza imahanga ubuzima bwabayobeye ngo babuze epfo na ruguru mu by'ukuri sinatinya no kukubwira ko njye bumvuye no mu Bugande kubera kubura aho mfatwa n'uyu munsi tuvugana simfite ahantu nicaye abenshi bari kwangara bari bagiye Bugande abandi bari mu mashamba abandi barahiye tubuze icyo kuki abenshi ni ukuruka mu baturage tubiba ngo tubone icyo kuki Didone Nshimiyimana mu murenge wa Rugarama mu karere ka Gatsibo mu burasirazuba bw'u Rwanda.